dutangiye uyu mwanya muri kugira ngo tuganire mu kiganiro hanyuma tugiye kubagezaho insanganyamatsiko ariko mbere y'uko tuyibagezaho turi abantu bane mubona mu kiganiro mpereye iruhande rwanjye ndi kumwe na mama Charlene Evangeliste hagakurikiraho Dr. Pastor Kanyabige Gasilas hagakurikiraho mama Pastor Kanyabige Gavenansi njyewe muri kumwe na Dami hanyuma reka tubasuhuze tubahaye ikaze mu mpera zose cyangwa se mu bice byose aho muherereye n'umwanya wose murimo ubuntu bw'Imana bubane namwe reka rero tudatinze mbere y'uko dukomeza ikiganiro reka dusabe mama Charlene adusengere Tugushimye nyakubahwa Imana kubw'umuteguro wawe mwiza ndetse n'umugambi wawe mwiza tugushimiye iminsi n'amezi ndetse n'imyaka waturinze kandi ukaturindira mu buntu bwawe kugira ngo ubwami bwawe bukomeze bwamamare aha hantu twicaye mu izina ry'Uwiteka tuje kugira ngo mwami tukubere abambasaderi ubutumwa bwiza bugere kure impuguro n'inyigisho kugira ngo abantu barusheho kwaguka no kunguka kuko twaje mu izina ryawe rero udushyigikire erega ntacyo kuvuga twabasha kubona ariko iyo waduhaye tubasha kuvuga ndetse no gutekereza ndasenze ngo muri uyu mwanya udufashe kandi udushyigikire ikintu cyose kiri ku mutima wawe ushaka ko tuvuga udushyigikire kandi icyo udashaka ntikikabeho dukeneye umusada twese rero kugira ngo ubu butumwa buzagere kure ndetse n'ababukurikiranye badukurikiranye aha hantu nabo turabasengiye kugira ngo babashe kumva ndetse no kumvira imiburo yawe ibagereho kugira ngo icyo ushaka n'icyo ukeneye bibagereho urakoze ndagushimye ko udushyigikiye kandi kubanye natwe muri uyu mwanya mwiza icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Amen. Nk'uko bisanzwe dukora ibiganiro byivuga butumwa cyane cyane ko ariyo ntego n'umusingi iyo bigeze gucya nta kindi uyu munsi mu nkundire batumirwa beza ndetse n'abadukurikiye tugiye kubageza insanganyamatsiko nabo nakwita ngo ese ni ibiki bigomba gushingirwaho kugira ngo umukobwa n'umuhungu bagiye kubaka cyangwa bagiye kurushinga bakagombye kuba bafite iyihe package no kuvuga ngo bafite uruhe rufatiro ngo bakugira ngo bubake urugo ndakunda kumva ko bavuga ngo abitegura kubaka no kurushinga iryo jambo kubaka uyu muntu agomba uyu musore n'uyu mukobwa kugira ngo agiye kuhuza imbaraga n'umwe mu kubaka hagomba kuba ari ibiki bafite haba umusore haba umukobwa mu nkundire babyeyi beza dusangire ijambo reka mpere kuri mama pastor agira icyo atubwira murakoze cyane ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ndagira ngo kiyoborwe n'ijambo ry'imana tugiye gusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ni cya 14 umurongo wa 28 kugeza ku murongo wa 30 reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo Ninde muri mwe ushaka kubaka inzu y'amatafari ndende utabanza kwicara akabara umubare w'impiya zayubaka ngo amenye yuko afite izikwiriye kuyuzuza kugira ngo ahari atabamaze gushyiraho urufatiro akananirirwa aho atayujuje maze ababireba bose bagatangira kumuseka bati uyu yatangiye kubaka inzu ariko ntiyabasha kuyuzuza ibyo ni ijambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana riratuyobora muri iki kiganiro nk'uko mutangiye mutubaza. Ubundi umushinga wo kubaka urugo ni umushinga watangijwe n'Imana. Ni umushinga watangijwe n'Imana muri Edeni. Ubwo Imana yarebaga Adamu ikabona ko adakwiye kuba wenyine hanyuma ikamushakira nyine umufasha umukwiriye. Rero kubaka urugo ni ibintu byiza. N'umushinga mwiza ariko nk'uko mubitubajije ngo hakenerwa iki mbere yo kubaka nuko ngo Imana ijye gukora uriya mushinga nayo yarabanjira reba noneho ireba ibikwiriye kugira ngo Adamu na Eva bazabane bikunde noneho ibategurira ahantu heza ho kuba ibategurira n'ibizabatunga kandi Imana yari umujyanama wabo nibuke ko yabasuraga buri munsi bakaganira ikaba umuyobozi wabo urumva ko Imana nayo umushinga yakoze neza mu gihe cya none rero urubyiruko rwacu turagira ngo batwumve kandi batwemerere izi nyigisho tugiye kubaha
zibagirira umumaro zibagirira umumaro bayowe n'umwuka wera bayowe no gusenga babikunde babikunde batwumve ko turi ababyeyi turi abajyanama beza kandi natwe byadushimisha bigize icyo bibamarira ubwo rero nokuvuga ngo kubaka urugo bisaba kugutekereza kubitekerezaho icya mbere ngewe nkeka ko ari ukubisengera kubisengera ugasaba Imana kubikuyoboramo kubikuyoboramo kuko ntabwo umuntu yubaka urugo kubera ko imyaka yageze nta nubwo umusore yubaka urugo kubera ko yagize inzu cyangwa yagize amafaranga nta nubwo umukobwa yubaka kubera ko umuhungu aje ako kanya nta nubwo yubaka kubera ko yumva imyaka yamurenganye ntabwo aricyo cyangombwa burya igikuru no gusenga igikuru no gusenga nkuko nabwiraga ngo umushinga wo kubaka watangijwe n'Imana kandi ishyiraho urufatiro kandi ishyiraho ibikwiriye mama utarakomeza ariko urakomeza yego udasenga aho ndibwira ko ni uruhare rw'abantu bakijijwe hanyuma udasenga we yakora iki kuba adasenga ibyo byose Imana yaduhaye ubwenge twese burya burya umuntu wese afite ubwenge Imana yatweretse icyiza n'ikibi ngo duhitemo burya dufite ubwenge twese adusenga rudasenga buri wese afite umutima nama niyo mpamvu rero ibintu byo kubaka urugo bigomba gutekerezwaho unagomba kubitekerezaho waba usenga udasenga ugomba gutekereza kuri umushinga ni umushinga ukomeye ntabwo ari byo guhukira ntabwo ari byo guhukira n'ibyo gutekerezwaho nk'uko ijambo ry'Imana ryatuyoboye rero umuntu mbere yo kubaka inzu ngo agomba gutekereza niba inzu azayuzuza nawe niba ugiye gutekereza kuba washinga urugo ujye utekereza niba uzabishobora reka bivuge gutyo niba uzabishobora niba wiyemeje niba hari n'icyo ubiziho niba ntacyo ubiziho wegere abakubanjirije bakwigishe aho hantu kugisha inama kandi ukagira abajyanama beza ntabwo abajyanama gusa ari beza rero turasaba urubyiruko kugira ngo rugere rugisha n'inama kandi rubanze rubitekerezeho cyane ko mu minsi ya none tujya tubabara cyane iyo tubonye abashinga urugo ugasanga umuntu afite pare na marene bari no munsi y'imyaka ye nta nama nyine urumva bamugira mbere kera marene yabaga ari marene koko pare yabaga ari pare wawe ariko tubazwa n'ukuntu babihinduye umuntu akaba afite marene we bwite amuzi neza ariko akamuhindura akajya gufata urubyiruko kandi nta nama bari bumugire kugira ngo amafoto aryohe icyo ni ikibazo rero gikomeye ubwo rero ni ukuri ubwo ni ukuvuga ngo urubyiruko reka turusabe bajye babanza batekereze umushinga bagiyemo babiha umwanya wo kubitekerezaho atari uguhubuka ari cyo navuga urakoze cyane papa ushobora kutubwira uruhare bwo kugira ngo nanone aba bantu bakomeze bubake bagire urwo rugo ni ibiki bagomba gushingira cyangwa baba babize bate bo icya mbere ni uko nk'uko bivuze gusenga ni ngombwa kubakijijwe nanone ubwenge ni ngombwa ku badasenga bakifashisha ubwenge ubwo baba basigaranye ariko icyo nshaka kuvuga cyane ni uko gushaka ntabwo ari ikintu cyo gukorera ese cyo kugerageza buriya hari igihe umuntu avuga ati reka mbaze ngerageze ikintu ndebe uko gishoboka donc gushaka mu gifaransa bavuga ngo ni engagement definitif kuvuga ngo uba ufashe icyemezo kitazasubirwaho kwiyemeza nta bintu byo kugerageza ubwo rero ikintu kimeze gutyo ni ikintu cyagusaba umwanya uhagije kubiha agaciro ku buryo bukomeye mbere yo gufata icyemezo mbere yo gutangira kwinjira mu mushinga ugomba kumenya ko ari ikintu gikomeye kandi kireba ubuzima bwawe gutya gishobora kugusenya cyangwa kikakubaka ubwo ni ikintu gikomeye umenye agaciro kabyo umenye uburemere bwabyo wabiha umwanya wabiha agaciro wabitegura neza niba yenda kutarabaza yenda ibitandukanye umuntu yabanza gutekerezaho neza kuba byisubizo rwa nabyo ariko icyo ushaka kuvuga mbese mu gutangira nuko ari ikintu ukwiye kumenya ko utazongera ngo ugisubize inyuma urebe ukuntu watangira bundi bushyashya ahubwo iyo ugikoze ubwo uba ugiye muri icyo kintu burundu winjiye mu mushinga utazasubira inyuma mu yandi magambo reka dufatishe imvugo y'iki gihe tuvuge ngo urugo ntabwo ari tapandigo ntabwo ari karite ya tapandigo bakoze aho bakagira ngo nongere amafaranga nshyireho nyitize undi ni ukuvuga ko ni icyemezo cya burundu cy'ubuzima cy'ubuzima utasubiza inyuma yego
Mama Charlene, iyo wembe ne nuko twari twe mbere yuko twinjira mu maitape y'ibikenewe byakoro ku rugo. Wowe iyo urebe iki ubona gute ko aba bantu bombi kugira ngo bahure bakore cyakintu bitakubaka? Yego. Okay. Wenda bamaze kubivugaho ibyo ndi buvuge, wenda no kubunganira. Ariko uko biri kose wenda igihe narumazemo n'ibyo niboneye najya burya sindi muto pe. Oya, ntaburi muto. Ubu umuntu nagira inama yayumva kuko wenda mama pasteur asomye ijambo rikomeye. Yego. Aravuze ngo asomye ijambo rivuga ngo iyo umuntu agiye kubaka inzu areba ibintu bigomba kuzajya kuri ya nzu, ubwo ni ibikoresho. Yego. Akabara amabati. Yego. Azubaka iyo nzu amatafari, nimba azashyiramo amakaro, amadirishya, bya bintu byose bikeneye kugira ngo inzu umuntu ayitahe. Ngo impamvu abikora ni ukugira ngo ya nzu atazabara nabi cyangwa akubaka inzu nta bushobozi, agatangira fondasiyo ariko ntayisakara abantu bakamuseka. Yego. Ubwo rero reka noneho tubivane kubaka inzu kubaka urugo. Yego. Buriya kubaka urugo nabyo bifite amabati. Ego. Yego. Bigira amabati yubaka urugo. Hari fondasiyo yubaka urugo, hakaba amabati yubaka urugo n'inkingi zubaka urugo. Imana imuha umugisha cyane. Njyewe njya mbibwira abantu, wenda twebwe twagiye tubikora turi abana. Ukagenda ngo ugiye gushaka buri wese afite uko yagiye n'impamvu yagiye. Ariko reka mbabwire ikosa rya mbere rikomeye ni umuntu ujya gushaka atabitekereje. Kandi ikintu kiri kubabaza muri iyi minsi ni ukuntu abantu bakomeje kwiruka n'ubundi. Ntabwo nibura bareba abo byabayeho ngo babanze bitonde ngo bibahe isomo, bakomeje guhuruduka no guhubuka. Ariko nk'uburiya wenda nk'ubu nkanjye subiye wenda nkaba umukobwa mu rugero ntanze umva sha amabati se gusa uretse no ku mukobwa haracyari kare n'ejo bundi hazaza ahubwo n'ibinongere. Ubwo urumva ni ukubara n'amabati, nkabara n'amarido yagasani na jaride nza mbese ni ibintu bikomeye cyane. Mbere rero yuko umuntu avuga ngo ngiye kubaka urugo, hari ibintu abakobwa bishyizemo, hari n'ibintu abahungu bishyizemo. Umuntu yakumva ngo ngize imyaka y'ubukure. Yego. Ubu abantu basigaye bacungana ku myaka y'iki y'ubukure naho ngaho imyaka se ntayujuje. Ariko umuntu ashobora kuzuza imyaka y'ubukure ariko ntiyuzuze ubwenge bwo kubaka urugo. Yego. Kugira imyaka ni kimwe no kugira ubwenge. Kandi nimureke mbabwire, ubu bwenge mwagiye mubivugaho, ubwenge bwo kubaka urugo, nimba hari ubwenge yaba habagaho za kaminuza wenda hari n'amashuri asanzwe abantu bajya kwicara hasi bakabanza bakiga. Kuko kubaka urugo babifashije nk'akantu koroshye, imyaka y'ubukure irageze, amajyambere nzayabona, undi ati inkwano ndayibitseho, undi ati inzu ndayifiteho, bakaba ari ibintu ibyo bagatangije urugo, bakaba ari ibyo baherutsa, ibyo bagaherukije bakaba ari ibyo batanga batangize. Ariko kubaka urugo ukuntu njye nabyiboneye n'amaso yanjye, ni ibintu umukobwa akwiye kwicara agatekerezaho. Nibura wenda urwe ntararugeramo ariko nareba abazibayemo. Yego. Ni ibintu byo kwigaho, ni ibintu byo gutindaho, ni ibintu byo gutekereza ku manywa na ninjoro. Kuko kwishyiramo ngo ndi umukobwa imyaka yanjye iruzuye, nzashaka umusore ufite inzu, ufite imodoka, ufite amafaranga, biriya bintu ni ibintu biza ku mwanya wa kabiri. Kuko umusore ashobora kuba adafite amafaranga ariko akaba azanayagira. Yego. Nimba atanayafite uyu nguyu tuzafatanya tuyashake. Yego. Noneho rero bo baba bashaka no kujya mu byuzuye. Kandi burya kuvuga ngo ujye burerega ushobora no kujya mu bintu bicagase. Sibyo. Muri kimwe cya kabiri nawe ukazaza ugashyiraho kimwe cya kabiri. Burya hariya biba ari sawa. Nta minsi y'abantu uba waragize gute warariye. Icyo ngicyo umuntu akabanza kugira gute akagitekerezaho.
wa musore nawe yivuga ngo iwabo bamurambiye kutagenda kutagenda deko n'ababyeyi bagira mu ruhare umuhungu wacu uri kureba ukuntu nawe atakugurira umunyu ujye mundebera nk'umusore utabasha kugurira umunyu mama we amafaranga akajyana mu nkuri no mu nkumi no mu bindi bitagira umumaro uramwirukankana ngo nirukanka ajye gushaka umugore umva umunyu atagurira nyina azagurira wa mugore none ugasanga n'ababyeyi bari gushumura abana kirumvira ahanga ubanze umwigishe sibyo umusore wawe arataha saa cyenda z'ijoro kumuyobora byaranze uri ni nko kuvuga uti nikigende igikimvira banze umwigishe wimwirukankana ngo najye gushaka umugore kandi uri kubona ko no kuba mu rugo byanze uri kumva gushaka rero ni ikintu cyo gutekerezaho ukibikaho ikintu bita ubwenge ukabika ikintu cyitwa kwihangana yego ukabika ikintu bita ubushobozi ukarenzaho no gusenga urose muri ibi bintu mvuze ubwenge kwihangana gusenga ubushobozi ufite iki muri yego kandi ibi bintu mvuze biruzuzanya biruzuzanya none dufite n'abandi bavuga ngo Imana izabikora izabikora ariko burya niyo ibikoze igira igira ikintu ishingiye yego kandi umuntu uvuga ngo Imana izabikora ata n'Imana bataziranye ata adahamanya nayo atanakijijwe neza izabikorera urinda aticaranye ayo masezerano aho bakabivuga mu kigali rero ni ibintu byo kwigaho aha aha ngaha mama Charlene rekane bishengire kuri izi nkingi unatubwiye arizo nsa nkaho nimbika mu kiganiro ubushobozi ubwenge kwihangana no gusenga kuba se kuko hari n'izingo zidasenga kandi zubatse neza niduhera kamere ku bushobozi kamere ku bushobozi oya ariko reka mbere ku bwenge kuko ubwenge nitubuheraho nanjye reka nifashishe icyanditswe kiri mu migani Salomo yavuze yego ibice 24 umurongo wa gatatu aravuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo yego kandi rugakomezwa no kujijuka yego hanyuma ubu bwenge buzatangirira hehe ni mu rugo bwagezemo cyangwa buzahera no kurambagiza mbere guko aha uyu munsi dufite ikibazo gihari kimirambagirize bitewe nuko ubuzima buri gukubita abantu ndahamya ntashidikanya ko sinzi niba ndi umusore w'imyaka 27 nkazajya kurongora nyogokuru afite imyaka 50 sinibaza ko harimo heart of love cyangwa se urukundo rw'umutima ibi bintu bishobora kuba biri mu bwenge ku buryo nabitekerejeho mu buzima bumwe n'ubuzaza aha nibiri twinjira muri uru rugo tukagira muri ibi bintu bya bige aha nkibaza ko ubu bwenge hari no mukurambagiza bwa gahereye aho ngaho mubyeyi papa uri mukuru kandi uri nararibonye ndagira ngo duhishushe mu kurambagiza kandi tunyuze mu kiko nibuka ko urugo rushobora gusenyukira mu kurambagiza no mu kurambagizwa ariho ibintu bitangira nibwira ko ariyo fondasiyo nkuko twatangiye tuvuga yanzu nibwira ko kurambagiza no kurambagizwa ari fondasiyo yo gutangira kubaka murakaze ibintu bikomeye kuvuga ubwenge rero ni ikintu gikomeye cyane impamvu gikomeye ni uko abantu tutanganya ubwenge ndashaka kuvuga akantu wenda gasa nk'akunganira icyo kintu cy'ubwenge kuko twavuze ko kugira ngo uzagire urugo rwiza hagomba kubonekamo ubwenge no gusenga n'ubushobozi no kwihangana none duhereye ku bwenge ubwenge rero bufite ikibazo icyo ushaka kuvuga ntabwo abantu bose batekereza kimwe ntabwo uburyo bwo kumva ibintu bungana ntabwo ubwenge bw'abantu bungana ahubwo navuga ngo bishobotse bidukundiye burya ngo kuva mu byaha niko kujijuka kandi kubaho iteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka kubera ko ubwenge bwacu butangana kandi ubwenge bukaba bukenewe mu gukora mbese guhitamo neza no gutegura urugo rwawe harimo akabazo ku bwenge kakemurwa gusa cyangwa se ahanini ni uko umuntu akwiye gushaka imana noneho ugasenga kubera ko ubwenge gusenga byakunganira ubwenge bw'umuntu uwo ari we wese
kuko Imana yinjiye mu bwenge iraguzuza uwaguzuye yego nubwo abantu dufite ubwenge butangana ariko Imana yinjiye mu bwenge ubwenge kuko Imana nyine ni ubwenge ubwenge bw'umuntu wari wese wiyambaje Imana uwaguzuye kera ntegeze ko abantu ubwenge no gusenga dukwiye kubifatanya ahubwo abantu badasenga bakwiye gushaka Imana kugira ngo Imana ibunganire mu bwenge kuko ubwenge bwacu ntibungana papa aho ngaho ndira ngo turimo turubaka imiryango utarakomeza aho utarakomeza aho gatwereka tuvuga aka kantu hari abantu basenga badafite ubwenge kandi ibyabo byadogeye basenga rimwe na rimwe bakavuga bati izo pa izo mene ni Imana yaduhaye aha ngaha turashaka kugira ngo tubirebe hakaba n'abandi bantu badasenga batwawe ni wenda n'indi mico rwose iraho yakwinywera inzoga ze yakora ibindi bintu nta nubwo n'urusengero aruzi ariko ugasanga urugo rwe rubahana ugasanga abana babitaho ugasanga abana be arabigisha ugasanga nta nduru yabaye mu gasozi mu hejuru y'urugo rwe ibyabo bakabimenya bagakora iki kintu wagihuza gute n'iki kintu cyo gusenga n'ubugenge impamvu nazanye umwimana cyane nuko Imana ishobora kunganira umuntu ufite ubwenge butari bwinshi cyane noneho bukagera ku rwego rwiza rwo gutekereza ariko rero abantu birwanaho bagakoresha ubwenge Imana yabahaye bavukanye ugasanga bari gukora ibintu neza bakoresha ubwenge ariko si benshi cyane ntabwo ari benshi cyane ariko bariho yego bajya hari kuyaje hari icyo gishobora kuza ugasanga ubwenge nubwo bwaba ari bwinshi gute bubaye ubusa kuko urabona usanga rwose barize cyane ariko urugo rugasenyuka nuko abaza ubwenge mu ishuri abo wa mbere afite agize ubumenyi ariko mudafite ubwenge ahubwo icyo ashaka kuvuga ku bijyanye no gusenga ntarahava ni igihe ki wasengera uwo muzabana kuko hari umuntu ubanza agahitamo uwo bazabana noneho akamusengera yamaze kumuhitamo hari n'umuntu uvuga ngo yewe reka mishyire mu Mana Imana ubwayo ariwe ariyo impitiramo uwo tuzabana noneho akavuga ati yewe nta muntu tuzabana nzi ngiye kubanza nsenga Imana nyisabe ngo Mana we mpitiramo uwo ubwawe uwo tuzabana ndashaka kuvuga kuri iki kintu rero ni byiza ko Imana yinjira mu guhitamo kwawe mbere y'uko uhitamo noneho ugasenga ugasengera uwo muzabana mbere y'uko umuhitamo mbere y'uko unamumenya kuko ushobora no kuba utamuzi ashobora kuza nyuma Imana imuzanye rwose kuko ubona araje ugasanga ni uwunguwo rwose kuko wamusengeye mbere ariko iyo wajya guhitamo nuko ati Imana rero namaze kumubona rero nubwo namubonye ndamusengeye rwose nguyu umuhima icyo nshaka hanyuma kandi umunkundishe izafashe kuvuga ngo namatakira ngoyi ibyiza no gusengera uwo muzabana mbere y'uko umuhitamo kuko ushobora no gusenga ugasanga n'uwo watekereza ko muzabana ukabona si we Imana iguhaye rwose ukabona haje undi sinzi ahantu turutse urakoze cyane ndakubaza basore bakobwa mwumve cyane ni byiza gusengera uwo muzabana mbere y'uko umurambagiza cyangwa mbere y'uko umurenguka cyangwa umwemere ni gute uzasenga rero kuko aha ngaha mu gukunda nibwira ko hazamo amarangamutima amarangamutima y'umuntu nkunda umukobwa umurenge umeze gutya umeze ibi aha ngaha ntabwo nemera ko ngo inyuma ngo ntituharebe ntabwo byakunda abavuga ngo turebe umutima sindi kumwe nabo njyewe umutima nabo ni wo ariko burya ibiryo bitaryoheye n'ijisho ntabwo nabishyiramo ifurusheti ngo bigende ni byiza ko bigomba kuba hanyuma kare akanyuze mu macuru ni gutega hanyuma aha hantu uyu muntu azasenga ati azasenga avuga ati Mana nyobora mu marangamutima yanjye
cyangwa azasenga avuga ati ndashaka umukobwa umeze uku uteye uku umeze uku umukobwa nawe asenga avuga ati ndashaka umuhungu utuye muri Amerika ufite inzu ya ifite igeretse inshuro ijana uzantwara muri limuzini mana ndamwatuye ndamufite kuko gutegeka birashoba biraba bigakomera azasenga ati kuko aya masengesho nayo arahari ni ikibazo cyiza cyane byabayeho se wo bitekereje wenyine ye kimwe mu pastor rero kumwe n'urubyiruko bari ariko bari muri mu mahugurwa ariko bagura byaga no gushaka no guhitamo abigisha bese uburyo bahitamo neza abo bazabana noneho basenga barasenga noneho umusore umwe ashyira urutoki hejuru ati pastor tugiye dufite ikibazo umuhungu kuva ngo dusenge ndamutse nsenze ukabona imana nzaniye umukobwa usa n'ingurube utabigenza gute kandi nasenze ubona rwose ni kudushora mu bintu bikomeye noneho pastor aramubwira ati umva rero ngiye kuguha igisubizo gifasha n'abandi bose imana ikuzi kuva hasi yego kugera hejuru imana izi imico yawe n'imico yahuza n'iyawe n'imico wakunda y'umuntu iyo ufite n'iyikindi giherereye imana izi neza kukunda umukobwa mwiza yego gusa gutya w'inzobe cyaze muremure cyaze aho subyibushye cyane nubwo ngo imana izu umuntu kutuko yiza yego gura yo wa umunyabwenge ngiye mbanda kugira ubwenge ahubwo gusengera mbere umuntu uzabana mbere kumumenya ngiye ubwenge ahubwo kugira imana ihitemo ngo imana iguhitiyemo ntigusondeka iguhuje n'umutima wawe ingeso zawe n'amakomeye ahangaha igushakira uwo musaza umutima ugahuza n'uwawe ugasaga ni magwi Amen. Kuko buza ku mutima atari ku maso. No ku maso byose. Kuko kuko ikuzi. Yakumenyera n'ubuzima. Noneho. Nubwo bwiza Imana nabuzi. Neza kigeze ku mutima gusa. Yego, yego. Izi ni umukobwa ubwiza bw'umukobwa ugakubera ku mukobwa ashaka kuba mwiza. Yego, ntamereye mwiza. Yego. Ngine. Ni buda kwa dati. Eh, ndakwata kwa mwiza wewe kwa vote. Wo kwa vote no. Usa nk'uko ushaka ugenda nk'uko ushaka mbese ibintu detaye yose ko yuhisemo bitamo akenshi bitamo nabi aha bitamo ubwiza uza gutima uko guhitamo hari n'igihe tunasenga nabi kuko cyane cyane ko n'ijambo ry'Imana ryavuze ngo dusabane turasenga ntidusubizwe kuko dusabana none se ntihari igihe ibyo wayatse ku muntu atari byiguha ijana ku ijana kaguhujyanye n'ingeso zawe mubijyanye no guhitamo imana guhitiyemo nta na kimwe isiga inyuma kuko izi ko iki cyemezo ari icyemezo gikomeye kandi ushaka no kurinda ubugingo bwawe utazagira ukavuga ati ushaka umugore mwiza rwose ahantu ni kukumva byageze hagati imana yiteganya ibyo byose irabiteganya niyo mpamvu utari mwiza azagira yicuze yego imana iguha umugore muzabana kuburyo muzasaza no bumva ibintu byose nta kibazo ari byiza nk'uko wabishakaga kuko yaguhitiyemo amen aha ngaha wenda kugira ngo tuhave gusubizwa no guhitirwamo tureke noneho tuze mu bantu basenga abantu bazi ko mubari mwinshi bazi ko iyo amasengesho yemerwa habayeho gutitira ati ndavuze ngo nahanuriwe cyangwa narose kandi kenshi ugasanga ingo zanyu zaho ngaho muri nabwiwe neretswe zabayemo ibibazo aka kantu nako gahuze n'aba bantu kuraya mahitamo no gusubizwa kw'Imana bo ubundi ngiye nemera ko ahantu hambere Imana isubiriza ni muri bibiliya yego niwo murongo wizewe nibwo buryo bwizewe mu by'umwuka bibiliya kuko ahandi hashobora kuzamo ivangirwa mu buhanuzi abantu urabavangiwe mu kwerekwa arabereka abavangiwe cyane cyane ko inzozi zose atari yerekwa ngo ndetse kuri ya musore ngo ndetse kuri ya mudamu kandi
ukora ko yenda ahora mutekereza cyane yego ubwo uvuga ngo icyo neme icyambere ubundi imana isubiza mu buryo butatu bukomesha kuvuga uburyo bwa mbere imana isubizamo ni bibiliya bibiliya ntabwo ari inyuguti ntabwo ari igitabo bibiliya ntabwo ari igitabo ni ijambo ry'imana ushobora gusenga ukabona imana igushubirije ahangaha muri bibiliya kandi abantu bahora gusoma buri gihe uhindagura ugasa nk'abaye hashyashya kuko imana ariho yujuje igisubizo ubwo ni uburyo bwa mbere ubundi buryo bundi ni uburyo bwo kugira umutima unyuzwe convention interieure mbese kumva ko icyo imana igukoreye kinyuze umutima wawe ukumva amahoro mbese umutima y'icyo kintu wasabaga abanyarwanda bavuga ngo ni amahoro asesu ukavuga uti cyangwa umuhungu ukumva bihuje neza neza umutima ukumvugiza amahoro ukumva uraruhutse wabisengeye ariko mbere nabanje gusenga aho ukumva nta n'undi aho uretse ubu ngubu mbese ya mahoro imana igushyizemo ukumva nta yandi wabona uretse ayo ngayo mu bijyanye no guhitamo wasengeye ukumva ni uwo nguwo kandi kuko hari umubwira ukuntu nanabyemeye ubundi buryo bwa gatatu ni icyo bita circumstance uko ibintu bigenze tuvuga ushobora gutekereza ko wenda warambagiza umukobwa cyangwa se umukobwa yakundwa yahitwamo n'umusore uyu n'uyu wajya kubona ukabona arishingiye kandi wamutekerezaga sinaba birangiye cyangwa wajya kumva hari ikintu yenda bamuteye inda cyangwa se ukumva yamwasengaga ukabona ukumva ngo yaguye rero imana ikabyicisha uburyo bw'ubuzima kanyuranya amaboko y'ibyo washakaga ushobora no gukunda umuntu ariko wagira gutyo ukabona urimutse ngiye nk'ahandi hantu wahuriye n'undi wa undi musize hahandi wari uri ubwo ni ukuvuga ngo imana irabihinduye iguhitiyemo ikakwimura ikakujyana aho uwawe aherereye inzira nyinshi no mu buryo bwa circumstance no mu buryo uko ibintu bigenze nawe ukabona biragutunguye uzi ko nda birapfuye atari nawe ubyije ukabona ahantu wakoraga mu kazi wari umeze neza wari uhafite inshuti y'umukobwa wenda ngo wakoraga ariko wagira gutyo ukabona nko ku kazi barakwirukanye ukahava ukabona ahandi akazi n'imana ikwimuye wagenda ukahahurira n'undi mugahuza wa wundi bikibagirana n'imana ikwimuye ijambo ry'imana ryaravuze ngo ni imana ngo izi ibyo yibwira mbese ubwo buryo butatu nibwo akenshi imana inyuramo ariko se mvuga ko yenda ubuhanuzi butaba bwo bwaba bwo ariko ushobora no kutabaho ariko reka nkubwire ahubwo hari n'ikindi tutagiye no mu kurota no mu kwenda hari igihe ubaza imana uti uyu muntu twabana ubwayo nta muhanuzi ikakwereka icyitwa udutendo twego ubwo se ukeneye umuhanuzi w'iki kandi bigaragaje uramutse ugiye kumusura umutunguye ugasanga ari kunywa imitsi kandi uzi ko ari umurokore cyangwa ugasanga yacomekanyije amaguru n'indi nkumi uracyasengere kandi kubibonye ntibikwereke kuko ibintu bikomeye ntabwo uca intege abantu basengesha abandi oya si ko mvuze ariko iki kintu cyo gushaka gikwiye kuba icyawe direkite wowe n'imana direkite iyo ubajije nibwo buryo bwiza hari igihe bitagenda neza aha hantu urubyiruko namwe muri mu birimo mutegure kubikora ni ubwenge ibi byose bikuganisha kuri cya kintu cy'ubwenge reka tuve kuri iki kintu cy'ubwenge tuze ku cya kabiri cy'ubushobozi mama shahwe ubushobozi bwo kugira ngo umukobwa n'umuhungu bubakane ukwiye kugira ubushobozi ninde kandi ese buri wese muri uru rugo birakunda ko umusore wese kamvuge ku musore ni ibibazo bibiri ngo bajije wenda uraza kubisubiza umusore wese ni ngombwa ko arongora umugihe wese yavutse ko ariho ni muzima ntabwo arwaye ni ngombwa ko bitegetswe ko azarongora akubereka ikintu cy'ubushobozi rero ndabivuga mu buryo nk'ububiri cyangwa butatu hari igihe abantu bumva ko ubushobozi abantu bagiye kubana bagomba kugira ari umusore wenyine ugomba kuba ubufite yego
cyangwa hari igihe bumva yuko ubushobozi bw'umusore bumutera gushaka ari ukuba afite inzu ye bwite ku giti cye kuko nabonye n'abantu bapfira mu bukode kuko no gukodesha si icyaha cyangwa uza gushaka uwo ushaka ahubwo ubu bushobozi nshaka kuvuga ushobora kuba udafite ubushobozi bw'amafaranga azagaburira umugore gatatu ku munsi cyangwa ngo abe mu nzu yifuza ariko nibura ukagira ubushobozi bwo kuba mwabana ukagira n'ubushobozi bwo kumutunga uko ushoboye yego ariko ikintu ushaka gusobanura aha hantu ni ukumva ko wa muhungu ufite ubushobozi bukeya umukobwa afite ubushobozi bwinshi ntabwo babuteranya bikabyara ikintu uzi ko umukobwa atera inkunga umusore mu buryo bwo kubaka cyangwa mu buryo bwo kubana bakumva yuko yamuguze ariko si ubundi umuntu wakunze wamwimike reka nze mbabwire ushobora gukundana n'umuhungu mwakundanye ariko apana bya bindi by'amarari kuko hari igihe njya mbwira abantu ngo ari igihe irari n'urukundo bijya gusa ariko waba uzi gusesengura ugasanga si byo wa mukobwa aramutse afite ubushobozi nubwo kuba yagura inzu nubwo kuba yakipeve akakora ubukwe umusore ntacyo afite uzi ko nabyo ashobora kubikora ku giti cye usibye imyumvire bakundanye usibye imyumvire yateye ubwo bushobozi bukagira gute bukunganirana kandi twibutse ko ushobora kutagira ubushobozi bwose ukibana n'umuntu ariko mwakomezanya mu minsi iri imbere mukagira ahantu kandi umuntu yajya kubara ahera kuri rimwe ubundi ibintu mwita ubushobozi ni ibiki akazi umusore ufite akazi k'ibihumbi 30 ntiyantunga erega 30 nayo aba yarahereye kuri rimwe ubushobozi rero nemera icya mbere ni ubushobozi bw'urukundo ubundi hakazaho ubushobozi bwo kunganirana bumva uko ari babiri ntabwo ari itegeko ngo uriya muhungu ngo akora ako kazi gaciriritse wowe ukora akahe ibi bintu byo kuvuga ngo umuhungu aze yujuje uze ujye mu byuzuye nawe shaka n'ubwawe mubuhuze muri babiri hanyuma mwinjirane mwese imbaraga mu rugo nicyo bita kubaka kubaka bubaka bombi ntabwo hubaka umwe bubaka bombi barahuza ariko kuko Imana igicinzira ku musore umukobwa agasigara ntacyo afite cyangwa igacinzira ku mukobwa umuhungu agasigara ntacyo afite bombi bagomba kubipangana ntihagire ureba undi urujisho kuko hari ubushobozi winjirana mu rugo warugeramo bugashira utabufite akaba ari ukomeye ngaha nze nkubaze gatoma mashaka uyu mushinga wo kubaka wahereye muri Edeni Imana mbere yuko ishyiraho Adamu yabanje kumuha ibiryo irema n'ibintu byose Adamu abiho irangije irareba mu mitekerereze yayo nk'umuhanga ibona ko Adamu hari ibindi kintu akeneye umugore kuki itabanje kumuremera umugore ikabanza kumuremera ibiryo ahangaha icyo nshaka kuvuga nibwira ko 100% gutunga urugo ari inshingano z'umugabo yego hanyuma wenda n'uwo mukobwa naza akamwunganira cyangwa akabagafashanya kubaka ku bijya ibyo afite umuhungu adafite habayeho ipfundo ry'urukundo rwa bushobozi bwa mbere bw'urukundo icyo ndacyumva ariko se reka tugaruke kuri cya kintu hari umusore nawe ubwo ntashoboye kwigaburira kurya ni ikibazo kunywa ni ikibazo kwambara ni ikibazo geto y'ibihumbi 20 no kwishyura ni ikibazo mbese ari muri moya uyu muntu udashoboye kwigira no kwifasha tubwizanye ukura ntashoboye kwigira ntashoboye kwifasha mbese ari muri mana mfasha ndaryaye sindamuka ndaramutse sinirirwa umuntu ariho arababaye icyo byonyine ni imitekerereze ye no kongera kujya gutekereza ko yajya kurongora biragoye kuko ari gutekereza ibiryo n'irindazi yaribuze uyu muntu azajya kurambagiza arongore uyu mukobwa azamutunga bizagenda gute hari na mama aranyunganira hari ikosa rya mbere atakora ni iryo guhisha uko abaye sibyo yijya nimba afite umusheri kuko gukena si icyaha umuntu yajya guhisha nimba afite uwo musheri babana nk'abasheri
yivuga ngo ntazasure kuko ntabona naho mwicaza yivuga ngo ntazambwire ngo duhurira mubwira ubuzima bwawe nimba gukunda mubwira uti mbaye huko bimeze gutya ikosa abasore bakora ni iryo guhisha uko ateye no guhisha ubuzima arimo ahubwo agatira urukweto agatira ipantaro agatira hajya kuganirira na sheri we akaguza ubufaranga ngo bazajye kuganirira ahantu atari naye namwereke yambara ubusa imbere ya sheri we uwo mukobwa kuko nimba ari umukobwa ugukunda mwebwe uko muri babiri mugomba kuzapanga uko mubana nimba zakwikopesha nimba zakwikopesha nimba muzabigenza gute kuko nta gushaka kuguma ngo uzarindira ubushobozi ngiye nabonye ubushobozi bugenda hari igihe bugenda gake nk'agaserumu ariko ndumva atarekeraho ngo kuko nta bushobozi kubiganira no kubyumvikana nicyo kingenzi kandi ibindi kuvuga nuko ngenzi nze abantu bagiye babikora kandi barabanye mama warubiye kumunganya cyatumye nari mpise nshaka kuvuga vuba nuko nari nzi ko ibyo bintu bibaho umusore ashobora kuba ari umukene pe nta kintu afite ariko burya ikintu bita urukundo kirenze ibyo urukundo n'ikindi kintu ubuse nta buhamya bwinshi tuzi bw'abakobwa bavukaga babyita mu mbyeyi kandi agahitamo pe umuhungu ukene bikabanza no kuba intambara ariko akamukunda nkuvanga urukundo iyo rwaje ntakirutangira urukundo mba wa muhungu urabona ko amashereni yabivugaga iyo nyine agaragaje uko ari ntaho ahishe n'abakobwa bakunda abantu batabahisha aho kugira ngo umubeshye ibitari ibyawe wamwereka ukuri barabikunda cyane akagukunda ukuri mugakundana kandi mukubaka birashoboka cyane dufite ingero nyinshi cyane z'abakobwa barambagizwaga n'abahungu batandukanye umukobwa akabareba bose baza mu modoka akabihorera baza n'amapikipiki akabiha n'ibyo yose n'amagare akabiha n'ibyo yose akahitamo aho uzana ibirenge mama ahangaho kubera ko yaramukunze mama uyu munsi cyo kuvuga ndacyumva ariko mu gihe cyanyu muraturyaye bizati turabuba uyu munsi tugezeho tugeze muri mucyo binakwita amour calculé urukundo rw'imibare uyu munsi tugeze mu kintu cy'urukundo rw'imibare ari nacyo kintu cyakindi kiri gutuma umuntu agenda aha ibintu bikagenda uku ntibizabeho kubera ubuzima n'iki uyu mukobwa uyu munsi mwebwe kera no kugira ngo muzahure uko mwajyaga kurambagizanya byabaga bibi ari ubundi kuntu wenda ikintu kiganiro tuzagarukaho akaba nayanamusanga no mu rugo umuhungu yaje yageze mu rugo yamubonye uyu munsi urahamagara umukobwa duhure akakubwira ati turahurira Mariyoti turahurira kuri Simba turahurira Baboni Coffee aha naha turahurira Classic Hotel urumva wowe uwo muhungu wamukunze naho ngaho mpurana hakandagira kuko ntufite iki kujyana ntunahaze ntunahazi ashaka ko ariho mujye kuganira ibyo byonyine ntuzahagera kandi uyu mukobwa arashaka kukubwira ati ok nteze ivuwatire ndaje uyishyure nimugeraho muganirira agufatire ji y'ibihumbi bitanu agufatire inkoko kandi undi wenda yagiye ntana yafite kandi koko wa mukobwa aramubwira ati ndamukunda icyo nshaka kuvuga uyu muhungu uzahura n'uyu mukobwa bimeze gutyo umuhungu yamukunze n'uwo mukobwa arashaka kumwereka ko mukunda bamitinge ariko se ko bitahura ari mirongo isa nk'aho iteganye uyu muhungu azakora iki ahangaha ngo tujye kuri koti y'abahungu no kubagira inama umukobwa iyo yaguhanitse mu mibare ntabwo aba ari urukundo ni iyi mibare nyine nk'uko muri kubivuga ubwo rero ahongaho abahungu benshi baranahabonye abahungu benshi aho baranahazi reka barahazi n'abakobwa tubagira inama iyo yatangiye kumuhanika no gushaka kumwaka ibya mirenge mbere icyo ni ikintu gikomeye cyane ni nayo mpamvu abakobwa benshi bazabona nyine bigenda bipfa nuko umuhungu aba yabonye ko uri kumugerageza ibyo byita kugerageza umuntu uri kumugerageza uri kumwaka ibyo adafite uri kumugora nawe kora mu ishakoshi ariko yigurira uri kumugora aho rero abakobwa babihemukira na bagenzi babo kubera ko iyo utangiye kubwira umuhungu ngo muhurire aha n'aha uri kumugora mama ukira abahungu bari bumve cyane mu bamwumve
iki kibazo reka ngibaza abamama papa mbe muretse uyu munsi hari ikindi kintu kiriho ushobora kubanguka umukobwa umubonye mu ubwiza bwo kwakubera umugore utangiye procedure muvuganye rimwe umunsi wa mbere muvuganye yego ni mugoroba araguhamagaye ati Dani wampaye 50 no umunsi muvuganye muhundi wampaye 50 cyangwa wacize iminsi ibiri wampaye amafaranga nkajya muri sa ibi bintu awe musore akeneye gusenga ngo basi cyangwa umugore yeretswe n'Imana ibi ni ibintu byo kwitondera cyane cyane kuko Imana yaduhaye ubwenge ari abakobwa Imana yabahaye ubwenge mugomba gukoresha ari abasore ubwenge murabufite turi kubagira inama ntabwo twakugira inama yo kubana n'umuntu ukugora ntabwo nagira inama yo kubana n'umuntu ukugora umurushya umuvuna umusaba ibyo adafite umushyira mu madeni ariko umushyira mu madeni ngo ni urukundo njye sinibwira ko nubwo naba mbifite tuvuganye bwa mbere umunsi umwe turahuye uhita undi unteye shida n'inguhe iyo tubireba bahungura n'abakobwa nzahita ntabwo ubwoba buzamfata nkavuga ntariko ni igiki ngiye guhura da kubera ko umukobwa ashobora gukundana n'umuhungu ibi biriho kandi umukobwa ashobora gukundana n'umuhungu umuhungu we ufite amafaranga ayafite si igitangaza ko wenda bakundanye baramaze gushyikirana wenda umukobwa yamubwira ibibazo bye ikintu cyo kuganira ku bibazo n'uburyo byakemurwa gitandukanye no guhamagara usaba ngo mpa amafaranga yanaya nayo nk'umumenyenye rimwe ni rimwe ni mu kuvuga ngo ahisa gutega ibibazo mutaranakundana mutaranaganira ahisa gutura ibibazo mutaranakumenya wazakugora ubuzima azakugora mwita ugutura ibibazo ako kanya iby'ingutu oya azakuvuna kamite ngaruka kuri b'abahungu bavuga ngo urukundo ni impumyi oya nta kibazo ndamukunda reka nihangane oya yazihangana ariko nihangana kereka niba yemeje kuzihangana yihangana yego kuko dushaka ingo zubakwa zidasenyuka niba uzihangana uzihangane Imana izanabiguhembera yego reka tugere ku kintu cya gatatu cyitwa yego papa ingingo y'ubushobozi ndashaka kuvuga akantu gatoya iyo tuvuga ubushobozi nawe ushaka kuvuga ko umusore akwiye kureba niba afite ubushobozi kuko buhagije icyo ashaka kuvuga ni uko ubushobozi bw'abantu ntibungana ubwo rero uvuga ubushobozi dukwiye gusanga abafasha abasore n'abakobwa ni ubuhe bushobozi bwa mbese wakumva ko bukwemereye gushaka kuko hari umuntu ushobora kuba afite ubushobozi bugeze ku rwego rw'imodoka yenda akaba afite imodoka akaba afite n'inzu undi akaba afite ubushobozi bwo gukodesha no kwiberaho mu buryo busanzwe bwose undi akaba afite ubushobozi bwo kuba afite imirimo ahinga n'akazi atahamo mbese ubushobozi dukwiye kubuha isura ifasha abantu urubyiruko kubyumva ntabwo ubushobozi tuvuga ubushobozi bw'ikirenga ku muntu wese ugiye gushaka kuko ntabwo abantu tungana ntabwo tureshya ahubwo abasore umusore n'umukobwa bagiye kubana bakwiye kumenya ubushobozi bafite kandi bakabwakira bakabyemeranyaho bakabyemeranyaho mbese kwemeranya ku bushobozi buhari kubwizanya ukuri kubikomozaho yego ubwo ntituvuge ibyo ngibyo ngo abasore bavuga ngo ubushobozi bugomba kuba ari bwinshi cyane umuntu afite amafaranga oya ushobora kuba udafite amafaranga menshi ubushobozi mwumvikanyeho niyo sura ashaka guha ubushobozi turi mu kuvuga ubushobozi bwumvikanyweho n'impande zombi kuko nta bushobozi bungana ku bantu bose ahangaha nibwe nanone nongere nibwire ko ku ruhande rw'abasore hari ikintu bita bajya bakunda kuvuga ngo kwipasa muremure sinibwira ko hari n'igihe dushobora kugira n'ibibazo reka tujye mu kurambagiza ese umuhungu umutima n'unyerekeza ku mukobwa mu rugo we iwe ubwiye umukobwa yisiga amavuta y'100,000 ajya muri pisine 3 mu cyumweru asohokera Marriott asohokera hehe kabone n'ubwo yaba adafite ababyeyi simfite nshikumenya aho bikura ibyo biramureba turamenyanye wenda aranankunze koko ariko njyewe
simfite ubushobozi burenze kumugura amavuta y'ibihumbi bitanu cyangwa bibiri sibyo uwo mukobwa akeneye kurya ihene mu gitondo nimugoroba akarya inkoko ejo akazarya ifi akazarya itogosheje n'ikaranze n'ibiki byose akagira igihe cyo kujya gutembera n'ubuzima kandi njyewe ngenda umuhungu nshobora no kumara n'icyumweru ari inyama wenda nagira ubuntu nari izo z'inka zitukuye bikaranye uyu muhungu uzajya kurambagiza uyu mukobwa n'ubaragaze wenda n'ejo bigakunda saho ngaho nta kwipasa muremure azabagize papa cyangwa nta mama cyarabe oya ntabwo ibyo ngibyo ari ukwipasa muremure ikintu cy'ishingiro ryo kuba bahura ni rwa rukundo twavuze uwo muhungu ubundi abantu nibakundana bajye banabwizanya ukuri bamenyane sibyo kuko nimba umukunze uzi ko iyo hene atayigura umenye yuko ntajya uzarya cyangwa uzabya iyo wiguriye ibyo ni ibintu byoroshye ubundi ikintu kibanza aho ngaho kandi kinoroshye ni ukuba rwa rukundo rurahari nimba ukunze si umuntu w'umushomeri ubona iyo hene izaturuka hehe ubwo rero uzayigurira unayimugurire cyangwa uhitemo kuzagira gute kuzayireka cyangwa ureke ntimubane ibyo ni ibintu byoroshye naho yaba aba muri etaje wowe uba mu kagonyi apfa kuba yagukunze nibwo abumvikane twabivuze ibyo no kubwizanya iki ukuri no kuvuga ngo yipashije muremure kereka yamukunze atamukunda yego kereka yamukunze atamukunda wenda akamwirukaho nibwo yaba yipashije muremure ariko urukundo nge nabonye rutonda ngera ukajya no muri etaje ukajyana he yego okay aha reka tugene ku musozo ariko tugana ku musozo tuvuge tuvuge kuri iki kintu cyo kwihangana iki kintu cyo kwihangana nakunze gukura numva mu kinyarwanda bavuga ngo ntazi bana zidakomanya amahembe mu minsi yashize naganiriye na Dr. Antoine Rutayisire arambwira ati urugo rwiza so rutagira ibibazo nta rugo na rumwe rutagira ibibazo ahubwo birutana mu gukemura bya bibazo mu kubibana uku kwihangana se nta bintu biriho bidashobora kugeraho umwana w'umuntu atihangana aha ngaha tuhagaruke iyo ngeze kuri iki kintu njya mvuga ngo niba n'Imana yarafashe satani baramenyanye bagakora ikavuga iti hoshi ikamuturunda iti wasibugushije ishyano hanyuma nibigera kuri mama Charlene na Dani nta bintu bishobora kubaho ntihangana rimwe kabiri gatatu umwaka itanu itandatu icumi ariko nkabona ndarebye uku kwihangana gushinga ihiku kugarukira hehe ni ukwihangana gute yego reka duhere hano mama Charlene tubwira tuze gusoreza kuri mama pasiteri ari nacyo dufatiraho n'umwanzuro reka rero nkubwire wenda mpereye inkoko ba kristo burya abantu bajya gusezerana bavuga amagambo akomeye ari amagambo bazongere bayajye bayatekerezaho deja n'abantu bababwira kuyavuga bajya bayabigisha mbere y'ubuko bajya kuyavuga nibyo sibyo ngo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa ngo nzakwihanganira muri byose ari amagambo arakomeye ni igihango umuntu ujya gutinyuka kuvuga ngo muri byose harimo n'ibyo uvuze birenze ubwiye bajye batekereza cyane kuko sinakubwira ngo igipimo cyo kwihangana kizaba 90% ni ukwihangana muri byose naho ibyo kunanirwa byo umwana w'umuntu arananirwa ariko ntago najya gufata wenda umwanzuro ngo mvuge nonaha ngo nubona bigenze gutya ngo zabivemo kandi waravuze ngo kwihangana muri byose n'ubundi iyi nama ni impera ukigera mu rugo turi abageni nkagucyatura urushyi turi mu cyumba twagera muri saro gasekute Sheri ngiye ujya gusuhuza abantu sibyo ndigiyemo ejo ndakumanyuye uracecetse umwana agize umwaka itatu turamukurikije nyuma y'umwaka wa gatatu turamukurikije ni bya bindi ngo ku isi ngumi amenya abiri nyavanyemo nyashyize hariya ubaye umapengo wenda ntufite n'uburyo ubwo irindi ryinyo hashize kane nkubanguriye umuhoro ndaguhushije nihangane harya muri byose tugendahiro dani ngaho reka nkubwire buri wese agira ibintu ahura nabyo njyewe kumbwira ngo kwihangana muri byose ndi mu rugo mu gihe narumazemo
nahuye n'udushya n'udutendo ibyo navuga hano n'ibyo ntavuga sinigeze nsezerana ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa ngo kwihangana nzi neza ko narwanye urugamba rwo kwihangana kandi impamvu nkubwira ngo narihanganye nuko ntigeze nzinga karago ngo nturugo oya njyewe barantaye imana induhurira aho ngaho izo ngoni n'utundi wenda navugiye kuri kamera imana irabinduhura ariko ibyo kwangwa ngo imipanga ngo nibiki buri ukwihangana nta muntu ujye kwigisha undi buri wese agira ukwihangana yego kandi njyewe impamvu wenda nihanganaga ni ukubera icyo narindi cyo icyo narengeraga kandi ndashimira imana niyo mipanga yari kuza nibirengeje ibyo kuko imana yabonye ko nihanganye ntibyigeze biza n'ubuzima bwanjye buracyageze aho niho nari kuvuga ndacyameze neza iyo wihanganye ijambo ryitwa kwihangana ntimukarikinishe umuntu wihangana imana iramukunda iyo mipanga muvuga ni ukuri kose burya imipanga ntipfa kuza habaho gutya na gutya kuko burya umuriro nta kindi kiwuzimye ni amazi ariko iyo umuriro uje ukazana undi muriro vuga ngo harakongoka ariko undi umuntu wihangana imana iramukunda nta mipanga yari kunzaho nta n'urupfu rwari kunzaho kubera kwihangana kwihangana ahubwo buryo iyo byabaye gutyo ngo iryinye ni ukureka nkubwire ese undi wicaye gutya ese ngira ngo nizo ngo hari igihe wiha wundi umuriro nta muntu wuzimisha undi muriro ahubwo iyo abantu babiri bose babaye inkuba barakubitana hagashya agahagurukaga kweta ariko iyo umuriro ushe ukabona ngo umuriro wagurumanye uhita uba amazi ariko iyo ubaye umuriro imiriro ihita itwikana n'iyo mipanga ikazamo burya imipanga ntipfa kuza ntabwo ipfa kuza ntabwo ipfa kuza n'urupfu ntirupfa kuza mama duhe igitekerezo ntarasoza ahangaha n'ubu ngubu umeze gutyo hari ukuntu ushobora kwitwara n'iyo miriro ikaza n'iyo mipanga ikagira ite ikaza ariko kugira ngo iyo mipanga n'imiriro bitaraza hari ukuntu ugomba kwimerera da nkirinda imipanga burya ineza ihosha uburakari yego mama duhe igitekerezo kugira ngo dusoreze kuri papa kwihangana ni ikintu gikomeye kwihangana ni ikintu gikomeye kandi nk'uko babivuze nyine zanjye ngo zuba ku rugo kwihangana kurimo kwihangana ni ikintu gikomeye njyewe njya ngira nyine abageni inama nk'iyo nabaye marene ikintu mbasaba cya mbere ni ukuganira no kubwizanya ukuri mu ntangiriro ni ngombwa ko abashakanye baganira noneho buri muntu akabwira undi ibyo akunda n'ibyo yanga ku mpande zombi umusore akabwira fiance we cyangwa se bamaze kurwubaka cyane cyane burya tubagira inama abamarine tubagira inama bagiye kurushinga byarangiye nibwo rero tubasaba kubwizanya ukuri mu by'ukuri bakaba open umusore akabwira umugeni we ibintu bimunezeza bimushimisha n'ibitamushimisha n'umukobwa akabimubwira nawe akabwira umuhungu ibyo akunda n'ibimubangamira rero iyo bibyeze aho ngaho babwizanyuje ukuri ni hahandi nyine hakora ubwenge ukajya uhora uvuga uti yambwiye ko iki ngiki atagikunda wanacikwa wagikora ugasaba imbabazi kubera ko wakoze bya bindi yakubwiye ko adakunda nawe icyo gihe yihutira kukubabarira kuko azi ko mwabivuganyeho nyine sibyo kuko umuntu ni umuntu hari igihe ushiduka wabikoze kandi yavuga ko atabikunda iyo gihe habaho imbabazi ariko iyo mwabivuganyeho mbere mu by'ukuri umuntu aranigengesera niba umusore abwiye umugeni ati ngewe iyo ugiye muri telefone amasaha atatu ane uri muri cati ntabwo mbikunda ibyo bintu bingwa nabi iyo gihe urabyirinda ukavuga uti ndi kumwe n'umukunzi kujya muri telefone umwanya muremure ntabwo abikunda ukabireka urumva umukobwa nawe akavuga ati ariko burya iyo uhamagaye umuntu mukavugana igihe kirekire turi kumwe nta muntu utwaye amasaha nawe uri kuvuga n'umuntu nanjye numva bimbangamiye ukagerageza kurezima aza ukajya uhamagara wenda mu mutari nako nk'uko uyumva ibyo rero byubaka urugo iyo mwaganiriye mbere noneho ukamenya icyo akunda n'icyo yanga noneho rero iyo ugize ibyago noneho ukabona umuntu uri gukora byawe ibyo udakunda kandi akanabikora ari fiye akora kwihangana akavuga ati namubwiye ko ntabikunda ariko kubona ibyanga bikamunanira ubu rero icyo binsaba ni ukwihangana kwihangana bikazamo kwihangana birubaka si ukuvuga ngo ubwo namubwiye ko ntabikunda akaba abikoze birarangiye oya urihangana n'ijwi rituje ubundi navuze ko ibyo bintu ntabikunda wagira amahirwe nyine ukabona arabiretse ariko atabiretse kubera ingeso wenda yamwokamye n'ibyose we hakora kwihangana kandi ubu ugakomeza papa tugana ku musozo dusoreze nka
umushumba kumubyeyi gukuru kuri iki kintu cyo kwihangana. Ndumva byose mwabivuze ariko kwihangana byanze bikunze Imana irazamo. Yego. Yego. Kwihangana biragoye. Yego. Ngo kwihangana n'ubwo ni ikintu kikubangamiye wiyemeje kubana nacyo. Kikubabaza. Kibaza. Kandi kwihangana impamvu nyine bikenewe mu ngo zidasaba kwihangana. Nta rugo wabona na rumwe ibintu byose ari okay. Ntabwo turi muri paradiso, ntabwo turi mu ijuru, turacyari mu isi. Ubundi n'umuntu ku giti cye nawe ubwawe hari ibintu wihanganira gukora kandi ubishaka. Hari ibintu mbese nawe ubwawe utumvikana nabyo muri wowe. Ubwawe kwibyara intambara. Tuba muri wowe nawe ukaba ufite ibintu uri kurwana nabyo mutari kujyana rwose, mutari kumvikana kandi ugomba ubwo kandi neza wakwiyica. Ugomba nyine kwihangana. Nawe ubwawe. Kwihangana. Nyuma yaje undi muntu noneho wundi biba bikomeye. Burya Pawulo hari amagambo yavuze abantu badakunda kuvugaho cyane yenda yavuga ati ibyiza ati gushaka ni byiza atari kudashaka hari igihe byarushaho kuba twagiye kwihangana ni ijambo rikomeye cyane Pawulo yavuze ko gushaka ari byiza ahubwo umuntu abishoboye atanashaka haracyari kirimo kudashaka impamvu yavuze ni iyihe nuko mu Roma 3:23 yavuze ngo bose bakoze ibyaha ku murongo wa 10 akavuga ngo ntawe ukiranuka n'umwe byerekana yuko Pawulo yari azi neza ko umuntu wese ari umunyabyaha noneho aravuga ati ni gute abanyabyaha babiri bazaba mu cyumba kimwe bakajya mu gitanda kimwe bakiyorosa ishuka imwe abanyabyaha babiri bazabana bate aravuga ati ibintu ngiye ndabona bikomeye kuko niba umuntu ubwe ari umunyabyaha nawe ubwo akaba kwiyakira ari ibintu bimugoye azabasha gute kugira ngo yihanganire umuntu wundi w'umunyabyaha nkawe babane cyumba kimwe babane ahantu hamwe noneho asa nk'utanze inama ariko ntawe ndikubwira abantu ngo bakurikize wenda iyo principe ariko yashaka kuvuga mbese ko mu by'ukuri kubana kw'abantu bisaba kwihangana. Kwihangana. Kuko umuntu wese afite ubwiza bwe ari n'ububi bwe. Papa ukiraho abantu badukurikiye batazavuga bati gushaka ntashakana byaba byiza kubereka kuko uyu munsi dufite abakobwa. Yego. Dufite n'abahungu bamaze kwidekarara akavuga ati nzabyara umwana umwe hanze. Yego. Cyangwa ndebe umukobwa uza umuhungu uzantera inda njyare birangire ariko sinzigera nishyiraho stress zo gushaka. Ningaruka mu byo Paul yavuze. Yego. Ngiye impamvu iri jambo Paul ngewe ntarishyigikira kuko Paul ntavuga ibiri hejuru y'iby'Imana yavuze. Niba Imana yaravuze ngo si byiza ko yego umuntu aba wenyine reka muri mukuri nuko Imana yari yarabonye kuruta Paul. Yes. Kandi Paul we yabivuze nka Paul nk'umunyantege nke nawe wenda ntiriwe kujya mbijyamo wenda nawe yarabifite ibintu nk'umuntu. Ya ariko iki cyanditswe abantu bagishingiraho bati na Paul yaravuze hakugishoboye se impamvu uvuga ko iki kintu ntari kukemera. Paul yarongera aravuga ngo kugira ngo wirinde gushyuha gushaka ni byiza kuruta gushyuha ariko urumva byose yahaye umuntu uburenganzira. Noneho icyo ndi gushaka kuvuga nyine ni uko aba bantu bitwaza kudashaka anarangije irongera iravuga ngo nurarikira umwari wundi uzamurongore uyu muntu azareka gushaka ntazararikira uyu muntu azareka gushaka ntazashyuha ahubwo njye kuko nanareka gushaka azaca njiya yapanya kandi ibyo ntibyemewe ntibazabishobora ahubwo aba bantu baba ukwiye kubabwira ikintu kikore ku bwoba ahubwo bagakurikiza za principe izo kugira ngo bakure ku ijambo kwihangana. Impamvu ndavuze hariya ni uko turi kubwira abantu batandukanye kandi uburyo twakoresha bwo kujagajaga niko nabyita kujagajaga ni ukugira ngo abantu bafite ibitekerezo kuko abantu ntabwo batekereza kimwe kugira ngo umuntu wese yenda aba yavanamo ikintu cyamufasha kimwubaka kuko abantu bose ntibashatse kandi abantu bose mbese umuntu akora icyo ahisemo kimubereye cyiza
abenshi barashatse nabyiza gushaka rwose abaramuzo udashatse ntucumure nta cya kirimo nabyo nuko ari cyaha ijambo ryo kwihangana impamvu narizanyemo na ruje ni ijambo rya Pawulo nuko kugira ngo abantu babiri batari batagatifu babane mu nzu atari ibintu by'umukino bisaba kwihangana nahereye ko umuntu ubwe ku giti cye nawe ubwe yihangana uko ateye hari ibirwana nabyo abandi batanazi urwana nabyo mu mutima wawe byawe no uretse ibyo byawe no haje nino iby'undi nabyo ugomba kurwana kwihangana urumva ko ni umwitozo ukomeye ariko wa ngombwa ugomba kubaho mu bashakanye nta rugo na rumwe rudasabwa kwihangana utihanganye nta rugo wamara icyumweru udasenye kuko ntabwo waba uri kosa ku muntu mubana mu nzu iminsi itatu ine waba wabonye ikosa wabonye ikosa uriya kwihangana ni umwitozo wa buri munsi ndetse na buri kanya ku muntu mubana uriya kwihangana abatwumva mugiye gushaka cyangwa se mwashatse kwihangana umenye ko ari ngombwa ntabwo wabaho utihangana uri kumwe n'umuntu wundi ntabwo bishoboka abakunzi reka tubashimire kubwo kudutega amatwi inyunganizi z'ababyeyi batandukanye twari kumwe na evangeliste mama Charlene twari kumwe na mama pastor twari kumwe na pasiteri umwanzuro dufashe nuko urugo rwose rugira ifatiro kumenya icyo ushingiraho ni ishingiro ry'urukundo ukamenya kugira ubwenge mu bintu byose haba mu kurambagiza mu kubana ukagira ubumenyi bwo kugira kumenya ubushobozi ntibungana ariko ubwo bushobozi bwose mukabufatanya ya myumvire ivuga ko umukobwa ufite byinshi atagomba kurongorwa n'umusore udafite ntabwo ari byo ahubwo urukundo ni rwiza ugashyigikirana nta kibazo siko kwipasa muremure twabonyemo kandi ko ugomba kugira kwihangana ko kwihangana guhera ku munsi nibwira no muri fiyansayi kwihangana kubaho ikindi kandi dusoje tuvuga ngo kubasenga ni byiza cyane kugira ngo Imana ibashe kukwegera no kugukomereza amaboko ni byiza ko iki kiganiro kizagufasha aho wari ufite intege nkeya ukazigira wowe mukobwa wowe musore mugiye kwinjira mu kibazo cyo kurambagiza cyangwa wowe ubirimo tunagaruke tuvuge ngo nawe wamaze kurushinga uku kwihangana ibintu twabonye birimo menya uko wihangana muri urwo rugo mama Charlene yavuze ikintu kiza aravuga ngo ntabwo hariho gupezanya menya uko utwara mugenzi wawe niba umwe agiye hejuru nawe ugenda gahoro iki kiganiro kiraryoshye twagira ngo tugere ku musozo tubashimira inkunga mukomeza kureba kandi namwe mwiyubaka reka tubabwire ngo wowe bitameze neza mu rugo iki kiganiro kigukorewe reka dusoze tubwira pastor asengera imiryango abifuza kurushinga n'amesu dusengeye abagiye kurushinga bafite amagambi yo gushaka aho bazabana bababonye n'abagitegereje dusengeye kandi abantu bashakanye kugira ngo babashe kugira umutima wo kubaka kandi cyane cyane bakugire mu rugo uri uwa mbere kuko Yesu y'uri uwa mbere mu rugo ni ibintu bigenda neza ubwo turagutumiye kugira ngo ujye mu ngo zose ubonekemo kugira ngo ufashe abashakanye kubana neza kandi abatarashaka ndakwigeze kugira ngo ubasange bamaze bakugisha inama bari uhitamo abo bazabana byabaje mu izina rya Yesu amen.